Hello guys, ibihe byiza mwese aho muherereye aho muri hose haba muri Afrika cyangwa hanze Afrika. Yego, ibihe byiza kuri mwese. Abafana bacu, abakunzi bacu, abantu bose mukunda Murenge Top TV ndabasuhuje cyane aho muherereye hose. Amahoro y'Imana abane namwe. Ego uyu munsi tugiye gukora ikiganiro ariko ku mazina yanjye nitwirene Mwamikazi. Hari igihe waba ari ubwa mbere umbonye cyangwa ufunguye icano yacu ujye kudukurikirana, ayo niyo mazina yanjye. Nayo ngayo. Uyu munsi rero tugiye gukora ikiganiro tugiye gukora ntago kirekire cyane, ntago kiri bubarambire, ariko kandi ndongera gushishikariza wowe utarakora subscribe kuyikora, nawe ukarayikinga ibiganiro byacu ukanabisharinga. Nanashimira cyane rwose, nshimira cyane abantu badukurikirana, abakunzi bacu, abantu rwose mugenda muduha courage. Merci cyane, turabashimiye, muri abantu beza. Nongera gusaba wowe utarakora subscribe kuyikora ugasharinga ibiganiro bikagera hose ukanarayikinga. Nshimira wowe ujye ubisharinga kuko nkunda kubona abantu cyane nk'abo mfitiye nimero bamwe na bamwe nashyiraho ikiganiro nkahita mbona rwose nawe wese agipostinga, nawe nyine nko kucyamamaza cyangwa se kugisharinga kugira ngo n'inshuti ziwe n'abandi babone. Abo bantu ndabashuhuje cyane kandi Imana ibaho umugisha kubwo iryo shyigikira mujya mudushyigikiramo, tujya tubibona bijya bitunezeza. Reka duhite twihuta neza muri topic tugiye gukora uyu munsi. Ngiye gukora topic imeze ukuntu igize iri, ntabwo ari top, igiye kumera nka top ariko ntabwo ari top, kubera ko ngiye gukora ngewe ku bantu bafite amazina azwi cyane, amazina azwi, abo bantu b'abanyamurenge, abanyamurenge bafite amazina azwi. Nimbe rero uhari ndagushuje cyane kandi nkurarikira gukurikirana kino kiganiro kugira ngo urebe ko izina ryawe nawe ririmo. Ariko hagati aho abanyamurenge cyangwa se abantu bazwi bakoze ibikorwa bituma bamenyekana ni benshi pe, kubera ko ntago bose nabavuga ngo mbarangize, ni benshi ariko nafashemo bakeya abari bo nzana. Nubona rero utabonyemo izina ryawe ntugire ngo nakwibagiwe, nuko nyine ntago nahita mvuga abantu bose, abantu 500, abantu 1000 bose ngo mpite mbavuga icyarimwe, ntago byapfa kunyorohera. Niyo mpamvu nacaguyemo bakeya cyangwa se nafashemo bakeya. Nutibona rwose nyamuneka ntugire ngo twakwirengagije cyangwa ntago tukuzi, oya pe, nuko nguko nyine biba byagenze. Ariko hari ukuntu no mu butaha nashyiramo n'abandi bagiye batandukanye, abo ntashyizemo muri no liste ya mbere, wenda bakazaza mu kiganiro gikurikiraho. Ariko ntugire ngo twakwirengagije cyangwa twakwibagiwe. Nawe rero uwisanzemo hano ni iby'agaciro kuko uba warakoze ibintu bituma umenyekana, kuko umuntu ajya kumenyekana cyangwa izina ryawe rijya kumenyekana ari uko wakoze ikintu cyiza gituma umenyekana. Kuko kumenyekana nanjye kuvuga hariho n'abakora n'ibibi bigatuma bamenyekana, hariho n'abakora ibyiza bigatuma bamenyekana. Rero muri abo bantu twagiye tureba abantu bakoze ibintu byiza bituma amazina yabo atumbagira, aramenyekana cyane. Abo nibo twazanye uno munsi. Ariko kandi hariho urundi ruhande ntagiyemo, uruhande rw'abasirikare, rw'ingabo, abasirikare b'abanyamurenge bakomeye bafite amazina azwi. Ntago nabagiyemo kubera ko nanjye ndi umusivile, ntago abo ngabo ntago nabamenya cyane kuko ndi umusivile sinabi, murabyumva namwe. Niyo mpamvu nafashe abandi bantu basanzwe abari bo ngira. Ariko nimukomeza nimubidusaba
kuko twebwe turi hano kubera mwebwe abakunzi bacu, nimwumva ko ari ngombwa mukabidusaba nabyo tuzabikora kuko nabacu ntabwo twabihakana, ni ingabo zacu. Yego, niyo mpamvu rero abo ngabo muri kino gice cya mbere utaza kwibaza ngo kubera iki wamusize, kubera iki icyo gice ntabwo nigeze ngikoraho. Yego, nakihoreye nagize narebye muri bano bantu bandi basanzwe. Rero hano mfite liste y'abantu nagerageje kubona amazina yabo, amafoto arahari, muzajya mugenda mvuga umwe umwe mu murebe. Ikindi ntaratangira nari ngiye kwibagirwa, abanyamurenge twese abenshi dufitanye amasano, tugenda tuvukana gutya, umwe ugasanga twese abanyamurenge turavukana, ariko hakaba hariho abantu ba bugufi nkatwe. Umuco wacu hariho abantu utatwemerera kuvuga mu mazina. Ubwo rero nubona hari uwo ntavuze izina nkerekana ifoto, izina rizaba ryanditseho munsi n'ifoto yiwe ihari, ubwo umenya ngo uwo nguwo ari muri ba bandi ntavuga nyine, kubera umuco wacu ntabwo abo ngabo nabavuga. Ubwo rero ntuzajya ubona mugezeho nkamira cyangwa nkamira amagambo simuvuge ntugire ngo nukundi ko ubwo nyine haraba hariho iryo sano dufitanye kandi turaryubaha, ni umuco wacu rwose, utaza kuza kubyibazaho cyane. Ndahera kuri nimero, ni benshi kandi hari ukundi kuntu nabigenjeje, nagiye mfata nk'abantu nka 4 2 nkabashyira hamwe. Hari ukuntu nko mu ishuri abanyeshuri bajyaga bahurira ku mwanya umwe ari na 3, byajyaga bishoboka ugasanga bose banganyije amanota bagahurira ku mwanya umwe. Rero na muri hano naho hariho abo nagiye mpuza ku mwanya umwe bose. Yego, reka rero dutangirire ku mwanya wa 51. Ku mwanya wa 51 nahujeho abantu 2, abaririmbyi 2 b'indirimbo za gospel cyangwa indirimbo zihimbaza Imana, nibo nashyizeho kuri uwo mwanya wa 51. Noneho aba baririmbyi baratangaje, ni ukuri ukuntu batangaje, amazina yabo aritiranwa, amazina yabo aritiranwa. Noneho njyewe no kuba najyaga mbitiranya kenshi cyane, uyu ugasanga izina ndi kumwita si ryo ryiwe kubera ukuntu amazina yitwa. Hariho Gentil Misigaro na Adrien Misigaro, baba mu bihugu by'abazungu. Gentil Misigaro na Adrien Misigaro urumva bose bahuriye kuri Misigaro. Utabazi rero uzi amazina gusa utazi amashusho, kubatandukanya byakugora. Hanyuma ku mwanya wa 50 iho nahahurije abantu 4. Hariho umugabo witwa Michael Gahakanyi cyangwa se Michel, hakabaho undi witwa Alex Mvuka, hakabaho undi witwa Mukiza, hakabaho n'undi witwa Douglas Kabunda, niwe uyoboye Association Mahoro kuri ubu ngubu. Abo bakaba bari 4 ku mwanya wa 50, 2 ku mwanya wa 51. Reka mpite nkomeza umwanya wa 49. Hariho umugabo witwa Evangeliste Rwiyereka, uwo nguwo arazwi cyane, turamushuhuje ahari hose, ajya tuzamura amateraniro, azazamura amateraniro agashuha. Rwiyereka turamusuhuje cyane, ni umugabo w'abasinzira abakwakuzi, ndagusuhuje cyane. Yego, ndangaza abana ni Pamudogo, ndangaza aba Pamudogo mu muryango, ariko ahantari ni ukuri azatumerera neza, uzuberwa amateraniro aza kubera papa nayawe rwose pe, ugira neza za gahunda. Ku mwanya wa 48 turahasanga undi n'umuririmbyi, kuko hariho indirimbo nabonye bakoze n'umudamu we, umuhungu witwa Kiriki. Nako ni umugabo, ntago akiri umuhungu, sorry, ni umugabo kuko afite umwana, ni umupapa, yitwa Kiriki. Kiriki arazwi cyane mu isi ya Kiyumbe, mu bayumbe arazwi cyane. Kiriki afite
imbyino ziwe zihariye zituma akundwa kandi akamenyekana cyane, kuko abantu benshi usanga bamuzi cyane kuri za mbyino ziwe. Agira style yiwe abyinamo, sindabona undi muntu ndango n'uwo mwigana ntiyo bishobora. Impano ya Kiriki ni yiwe wenyine yihariye, nta wundi muntu, nge nta wundi ndayibonana kandi ntibona yigana, kuko impano y'umwuka siriganwa, ntabwo bishobora. Reka tugende kuri nimero ya 47. 47 turahasanga Gaston Tereziya wa Yesu. Gaston Tereziya wa Yesu muramuzi cyane kubera n'iryo zina Tereziya wa Yesu ryatumye rimenyekana. Umwanya 46 turahasanga Nzabakiza Patrick. Abakunzi b'umukunga mwese ndabashuhuje. Nzabakiza Patrick azadufasha cyane azazamura amateraniro. N'ukuri Patrick na Nzabakiza turagushimira ukora ibintu byiza cyane. Ego twagiye 45. hariho umudamu okay, yitwa Nyakinshasa muramuzi cyane n'abanyagotomera. Ego muri iriya timu yabo Nyakinshasa arazwi kubera biriya bintu ni filime bagiye bakina we n'abanyagotomera, byatumye amenyekana. Nyakinshasa na Nyagotomera abo bari kumwe. Reka tugende 44. hariho undi mugabo witwa Dondo Museveni. Twebwe mu muco wacu usanga n'abantu benshi batuzi ku mbyino y'igisirimba, ariko uyu nguyu Museveni we yaje ahita azana iyindi style yiwe navuga ngo itari common cyane, idakoreshwa cyane n'abantu cyane, imbyino ya gakondo. Rwose turabikubahira cyane tunabigushimiramo. Reka ngere 43. harimo Kanyamukwengo ari muri ya timu y'Abanyakinshasa bakoraga amafilime. Ya mafilime bakoze yatumye bamenyekana cyane, izina rya Kanyamukwengo ryazamuka cyane. Tugende 42. 42 turahasanga umudamu witwa Rose Mapendo. Uwo nguwo nawe arazwi. Umwanya wa 41 turahasanga Dr Ndahinda. Dr Ndahinda nawe arazwi cyane, duhereye no kuri iryo grade Dr arazwi. Reka tujye ku mwanya wa 40. hariho Jacques Murinda, nawe arazwi cyane. Hano ku mafoto murababona, uhita bamenya n'ukuntu ubuzi ifoto ariko utazi izina ry'umuntu n'uyu nguyu. Ku mwanya wa 38 turahasanga Professor Dr Shyaka aje. Yego nawe arazwi cyane mu bagabo b'Abanyamurenge. Umwanya wa 37 turahasanga Professor Dr Jean Jacques, nawe arazwi cyane. Ku mwanya wa 36 turahasanga Rigeni Rugaju, nawe arazwi cyane, abakunze b'umupira baramuzi cyane. Ego njya mbona abagabo benshi mukunda umupira mwese mumumenye. Kandebe nimero 35. hariho umuririmbyi w'indirimbo z'Imana witwa Nice Ndatabaye, aba muri Canada. Nice Ndatabaye ni umuntu ubikora bimurimo, ukorera Imana neza cyane muri kino gihe turimo. Ajya atanga injiri igira yubaka imitima ya benshi. Turagukunda cyane, Imana iguha umugisha ukomereza aho ngaho. Ku mwanya wa 34 haraza Dairo Gatako, nawe aba muri Canada. Nawe turagushuje cyane aho uri. Yego nawe arazwi. Ku mwanya wa 33 haraza Garasi Bihozagara, nawe abantu baramuzi cyane kubera indirimbo zimeze ziri nko muri style ya nanjye kwanga mu ndirimbo za sekira, za indirimbo nyine zitamenyerewe cyane, zitari gospel, ariko njya numva hariho n'izindi akora zigiye kumera nka gospel. Garasi afite ukuntu akora style y'umuntu utapfa kumenya byoroshye. Yego yakaba yari ku mwanya 33. Okay, kandebe ndi mwanya 32. Okay,
nagiye byandika mbikurikiranyije manimero karagenda agira. Yego ngiye 32 turasanga Dr Musinga. Yego nawe ni umugabo uzwi. Ku mwanya wa 31 turahasanga Michael Mfitumukiza, nawe ni umugabo uzwi cyane. Ku mwanya wa 29 tugeze ku makapo akorana. Umwanya wa 30 nari nsimbutse narimve kuri 31. Umwanya wa 30 turasanga Apostle Mukwiza namuvuze. Ku mwanya wa 31 turasanga Michael Mfitumukiza. Yego 31 Michael Mfitumukiza, 30 Apostle Mukwiza. Yego hanyuma ku mwanya wa 29 turasanga amakupura ajyafatanya mu kuramya Imana. Rero turasanga James na Daniela, couple nziza cyane ikorera Imana neza, iramya, ifasha imitima ya benshi. Turabasuhuje cyane. Ku mwanya wa 28 turasanga Beyana Ndutira. Nabona abantu bafatikanya bakakora kuko bafite cyane bakoreraho cyane. Beyana Ndutira nuko yitwa, mugende muyirebe. Noneho bakongera Ndutira akamenyekana mu bintu byo guhimbaza Imana. Arazwi cyane kuko yatangiye kera pe. Yatangiye kera, ni impano yiwe yo kuva kera akiri mutoya. Ndutira uzuramya neza, turagukunda cyane, uzudufasha. Twebwe rero aba Nairobi tugirirwa n'amahirwe kuko ari hutuye rwose. Ahantu wagiye gutaramira tuba twahageze kugira ngo ubohore imitima yacu. Turagukunda cyane Ndutira. Iyindi couple ni couple ya Ben na Chance. Iyi couple yo noneho yo na Ben na Chance turabakunda cyane aho muri aho muherereye. Yego baza baramya neza birenze sinzi ko ari umuntu utazufashwa n'indirimbo za Ben na Chance pe. Turabakunda. Noneho Ben akaba pastor. Ni ibintu byiza cyane. Turabakunda, namwe muzamudufasha imitima ikagubwa neza, ikakira ubutumwa mwatugeneye kutugezaho. Ku mwanya wa 20 ngeze ku mwanya wa 26. Ku mwanya wa 26 turahasanga umuririmbyi Frank. Abantu baramuzi cyane, ni umuririmbyi mwiza cyane bidasubirwaho. Niko nanjye kuvuga tutirirwa duteraho comment kuko no muririmbyi mwiza uzufasha imitima ya benshi cyane. Frank yego turagusuhuje aho uri hose, uzuririmba neza ukadufasha. Turabigushimiye cyane. Frank abantu benshi baramuzi, sinzi ko ari umuntu utamuzi. Katugere ku mwanya wa 25 hariho undi muririmbyi nawe witwa Bigizi Gentil na Ndutira. Njyewe nibo namenye mbere y'abandi. N'abantu rwose Bigizi azaririmba neza, indirimbo zituje zirimo ubutumwa bwiza pe. Bigizi Gentil turamusuhuje aha herereye hose. Turagukunda, uzuririmba neza kandi kuraje komereza aho ngaho. Natwe turahari kubwawe kugira ngo ukomeze ubohore imitima yacu. Iracyakeneye kumva ibyo uririmba cyane. 24 hariho undi mupapa, ntago ndi bumuvuge kubera ibyo nababwiye hambere. N'uyu nguyu muri kumubona, amazina arahari n'ifoto. Reka tujye ku mwanya wa 23. 23 hariho abantu 4. Yego 23 umwanya wa mbere uriho hariho naho umupapa cyangwa se n'umupapa. Bitewe ngewe n'amasano afitanye nabi wacu, nge bitewe n'isano dufitanye nawe simuvuga. Niringiri izina ryiwe na ifoto ni yingiyi. Hanyuma uri 23 bariho 4. Uwa kabiri ukurikiye uyu hariho Revera Mudaheranwa. Yego nawe arazwe cyane, turamukunda, azayigisha neza bikomeye pe.
hakaza Revera Muyoboke nawe turamukunda, hakaza Revera Ruhimbya nawe turamukunda cyane. Abo bakaba bari ku mwanya wa 23 bombi. Tugende ku mwanya wa 22. Hariho umupasiteri witwa Foto. Foto urabe nako mugaze nk'amaseka. Foto turagukunda cyane aho herereye hose, turakuramukije amaro y'Imana bane nawe. Foto ni umugabo usetsa cyane, niyo mpamvu nanje mugezeho ndaseka. Ni umugabo mwiza usetsa ariko uganira ijambo ryiza, ijambo rirema imitima. Muze mumukurikirana azavuga amagambo meza yubaka cyane kubera ko afite ubutumwa, arimo arabwiriza ubutumwa neza. Foto turagukunda cyane aho uherereye, turagusuhuje. Tugenda ku mwanya wa 21. Ku mwanya wa 21 turahasanga undi muzehe, undi cyangwa se undi kamvuga gutyo muzehe, yitwa Muzehe Ndugu. Yitwa nde? Yitwa Muzehe Dugu. Nari ndivuze nabi, nari pronounce neza, yitwa Dugu wa Murenge. Arazwi cyane kubera noneho urumva niryo zina rindi ririho. Iri zina narindi pronounce nabi, nari ndivuze nabi ukuntu kubera amazina y'abantu umuntu aba atamenyereye kuvuga, ariko nuko nguko yitwa, nabikosoye, nabitoye pe. Hajya nari ngeze kuri kangahe 21 niyo nari ndangije. 20 hariho Butoto na Humbu, nawe no umugabo uzwi. Noneho tugiye 19. Tuvuye muri 20 twahereye 50, 40, 30, 20 tugeze kuri 19. 19 hariho umugabo witwa Dr. Lazaro Sebitereko. Yego, uwo mugabo nawe arazwi cyane mu Banyamurenge, muri societe Nyamurenge. Ku mwanya wa 18 hariho abandi ba papa 4. Mwe bari 3 4. Hariho Serutanda Rusingizwa, hakabaho Revera Gatako, hakabaho na Revera Sebitereko, hakabaho undi mupapa nawe bitewe n'isano tugirana cyabura n'ukuntu n'icyubahiro nyine cya isano, reka tuvuge isano, reka mwite sokuru kubera ko bitewe n'isano dufitanye, kubera bari abantu bose n'abasaza bakuru tuba tugomba kwicubahiro cyabo. Yego, yitwa Revera Mudagiri, sogokuru wanje, turagusoje cyane. Babo ngabo bakaba bari ku mwanya wa 18 ari 4. Tugeze ku mwanya wa 17. Mwanya wa 17 turahasanga umuririmbyi witwa Liliane Kabaganza. Eko ndango nta muntu utamuzi. Liliane Kabaganza ni umuririmbyi mwiza cyane kandi ubimazemo iminsi pe, ufite impano Imana yamuhaye. Liliane Kabaganza turagukunda kuva kera kugeza n'ubu, turacyagukunda, turagukurikirana cyane. Ku mwanya wa 16 reka tuhasange Apostle Rugina. Ego, ku mwanya wa 15 hariho Dr. Masengo Fidele, nawe arazwi cyane muri societe ya Kanyamurenge, baramuzi. Ku mwanya wa 14 harazaho Apostle Christophe Sebagabo, nawe baramuzi cyane, arazwi. Hanyuma ku mwanya wa 13 turahasanga Muzehe Musenyeri Gapangwa. Yego, nawe arazwi cyane. Ku mwanya wa 12, yego wa 13, ku mwanya wa 12 turahasanga Madame Adele Kibasumba. Yego, nawe arazwi, yayoboye Association Mahoro, arazwi cyane. Ku mwanya wa 11 hariho undi muntu nawe ntari buvuge, murahita mumubona hano amafoto n'amazina. Yego, ariko na post iryo nawe urivuga nta kibazo. Apostle ryo nawe urivuga, ariko ibindi bikurikiye
yego. Hanyuma ku mwanya wa 10 turahasanga Revera Sunzu, arazwi cyane pe kuva kera kugeza n'ubu, kandi arakomeje. Imana imuhe umugisha rwose, aza yubaka imitima yacu, azabwiriza neza, azabwiriza pe icyo ni ukuri. Turakikubahiye cyane kandi turagukunda. Ku mwanya wa 9 twinjiye mu 10 ba mbere, yego, muri top 10. Twinjiye muri top 10 y'uyu munsi, turangije top 41. None twageze muri top 10 ya mbere. Number 10 turasanga Revera Sunzu, niwe nari maze kuvuga. Number 9 turahasanga Minister Gisaro, yego. Number 8 turahasanga Dr. Kaniki Freddy. Number 7 turahasanga Israel Mbonyi, umuririmbyi navuga ngo ni mpuzamahanga, kuko akora indirimbo mu ndimi nyinshi zitandukanye, ubwo bita bimugira mpuzamahanga kubera akoresha indimi nyinshi zitandukanye. Mbonye turamukunda cyane, ni umuririmbyi mwiza cyane, tutakirwa ni mwiza, aririmba neza, indirimbo nziza ziradufasha, ziratwubaka cyane. Rero Mbonye turagukunda cyane, ukomeze utuzane ibyo watugeneye, bikomeze bitwubake. Imana iguhe umugisha. Tugende number 6. Number 6 turasanga undi mugabo, nawe arazwi cyane, afite izina rizwi cyane, yitwa Apostle Gitwaza. Gitwaza arazwi pe, arazwi Gitwaza rwose, kuva kera n'ubu aracyakora rwose. Gitwaza arazwi, turamukunda cyane, ajya twigisha neza ubutumwa bwiza, kujya butugeraho no mubyeyi wacu, yego, tukunda. Tugeze muri top 5. Top 5 kwa gatanu, umwanya wa 5 turahasangaho turasangaho umujenerali wayoboye polisi muri Kongo. Ntago nawe muvuga izina, ndavuga iyo titre cyangwa ni titre cyangwa ni grade, ndavuga nyine uwo murimo wiwe, ntago ndi buvuga izina ryiwe. Muramubona ifoto, benshi muranamuzi. Ku mwanya wa 4 turahasanga Minister Karahabizima, nawe arazwi cyane. Ku mwanya wa 3 turahasanga Moise Nyarugabo, nawe arazwi cyane. Ku mwanya wa 2 turahasanga undi papa, nawe ntari buvuge izina, ariko muramuzi, arazwi cyane muri Societe Nyamurenge. Murabona ifoto, ni izina ryewe. Ku mwanya wa 1 turahasanga wari Vice President wa Kongo, Azarias Ruberwa, ubone waje ku mwanya wa 1 muri iyi niyo top rero twabageneye uno munsi. Yego, ndumva ariyo. Iyo niyo top twabageneye uno munsi rero, bakunzi bacu. Ugende ureba, nimbe hari abandi twibagiwe uzagenda utwibutsa, kuko njyewe ku myaka yanjye murabona uko ngana, ntago mbazi kwa abenshi, ntabo nzi pe, ariko nyine hari ukuntu wagenda utwibutsa, uyu nguyu mwamwibagiwe, uyu nguyu. Ibyo byadufasha kuzategura indi liste y'ubutaha. Rero reka mbashimire mwebwe mwadukurikiye uno munsi, nkwibutsa gukora subscribe, nkwibutsa gukora like, nkwibutsa gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo ubutumwa bugere kure. Yego, twabakundaga, kacu nakagaruka.